Cheri, amakuru yawe se. Natwe turi aho. None se wowe byagenze gutera? Aha, none se shahu mukundwa wanjye. Nyine nanjye ubu nyine turi aho tumeze neza turashima Imana maze nambaye na ka kajipo wanguriye. Nyine se ubu nyine se si ubona nyine urabona nyine ukuntu mbere. Urabona nyine ukuntu mbere ndaberewe cyane. None se bimeze bite aho ngaho muri Amerika? Kutajya unyoherereza amafoto nyine wagiye ku mazi nyine nyine ngo turebe ukuntu bimeze nyine turebe inyogo yawe nawe. Aha, hano hari umwana nyine afite inyogo ye nyine yari kumwe na mama. Bana baba bameze neza, baba bameze neza. None se oya, ntabwo byashoboka ko nshobora gufata abana nkabasigira umugore w'umuturanyi. N'amezi atatu yashira ariko nta kibazo. None se wowe uri hehe? Wowe uri hehe? Ubane na wa mugore w'inshuti yacu. None se ubu ngubu nyine ni ho ubu uri? Oya sheri, oya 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 rwose none biragoye urumva. Ariko natwe abamama b'ubu ntabwo ibintu dukora ntabwo ari byo. None ntabwo ushobora abana ushobora kwanga tukabasigira umugore w'umuturanyi ariko ntabwo ushobora ukamumaza amezi atatu agashira ariko nta kibazo. Ariko none wowe usigaye ubana ngo n'umugore twari tuziranye? Oya oya oya, ntabwo bishoboka kuko nta nuko buri ntabwo bishoboka ko umugabo yamara urugo k'undi mugore umunsi wose atari kumwe n'umugore we. Oya rwose, oya nawe uri kumbabaza, ntabwo bikunda. Basi mbabarira uve muri Amerika ubundi amafaranga wagiye gushaka nyine tuzayashakana nyine turi mu Rwanda rwacu. Cheri mbabarire rwose nyine nambaye nyine nyine na ka gashati wankuriye USA. Sukabona nyine reka nkwereke. Nta kibazo ariko nyine munyihorere. Nta kibazo nyine nta kibazo nyine rero nabere maze hahiye maze aka nyine zagutegereza nyine igihe uzazira. Nyine nzagutegereza igihe uzazira nzagutegereza nyine meze neza. Uzanzanira iki se? Uzanzanira shokora? Koko uzanire na yogati? Uzanire na kakabombo keza, kakari kari mu mutima, shishu mutima wanjye. Basi to nambaye na ya nkweto wanguriye, ya nkweto wanguriye, wayibona? Wayibona ariko wayibona? Ntago ebana ni sawa cyane nyine. Uzangurire nyine ibintu bimeze neza. Ibintu ni wane ebana, nta kibazo. Ubungubu nyine ngiye kujya noza akarenge buri munsi kugira ngo nyine tuzasohoke tujye ku mazi nyine tugire inyogo yawe nyine imanuka poronje. Urumva ikimanuka poronje nyine mu nyogo yawe. Aha, ose nzaba nambaye kano kajipura, akajipura ariko kuri katarazi. Aha, urakabona ariko nyine nakundi. Aha, bitwaye iki se shube? Nzagutegereza. Aha, nyine dore bari kumwe na papa wawe. Nakundi nyine. Nta kibazo. Uvuze ngo iki? Uravuze ngo nta muntu ngo nta mugore uzamura amaguru ngo agereka ku kuguru kwanjye. Oh, mbabarira nyine byawe bincitse. Aha,
nyine nakundi none se nagira gute se nyine ndagutegereje nyine kuri Noeli tuzasohokana tujyane ku gisenyi amazi ungurire inkoko n'isambaza n'isambaza nyine isambaza nyine ni twa dusimba tuba mu mazi tugenda twigira gutya tuba turi gukora inyogo yatwo natwo ntabwo ariko ntabwo tumeze nyine nka wa mutipe wamanutse proronje wapi nyine nzahita nkwereka nyine no ku nyogo yawe nyine imeze neza amazi ni yose nyine amazi ni yayandi nawe yagiye ahubwo yariyongereye nta kibazo rwose nta kibazo rwose uzaze vuba numva ndagutegereje cyangwa kiragutegereje nyine iyo biba bibaye ngombwa nyine mba bisa nyikwereka ariko ikibazo ni nyine ni uko ushobora guhita ugikenera oya ishari ndagutegereje nyine ndagutegereje tuzasohokana ariko ntabwo nyinywa inzoga oya ntabwo nyinywa inzoga njyewe narakijijwe ntabwo nyinywa inzoga uzangurira ibibero by'inkoko n'ikibuno cy'isamake oya ariko umutwe w'isamake wo ntabwo nyiwujya oya umutwe w'isamake ntabwo nyiwujya rwose umutwe w'isamake wo ntabwo nyiwujya ntabwo nyiwujya ntabwo nyiwujya ntabwo nyiwujya umutwe w'isamake wo ntabwo nyiwujya rwose mbabarira njyewe amatako y'inkoko n'ikibero cy'inkoko urumva n'ikibuno cy'ivi aho ibintu byaba ari wane ibintu bizaba ari wane urumva nanjye urumva nzakuvomera ya soko yawe imene neza urumva nzakuvomera nyine ya soko yawe imene neza cyane nyine ku buryo kuki utazongera gusubira muri Amerika nta kibazo rwose nyine muririmbire umuririmbire akahe karirimbo ngo byarenze igipimo ngo iminsi irahita ngo urukundo rwo ntiruhita rutangira buhoro buhoro rukagera kure ngo iyo umukunzi wanjye ari muri Amerika mpora nuzuye ibyishimo ntegereza akazaza akansohokana kuri Noheli no ku bunani akangurira kibero cy'inkoko ni n'amatako y'ifi sikakugeze ku mutima no ku misokoro urumva mu bwonko bwawe se bigenze bite urumva udahise umwumbura se niyo mpamvu nanjye nuza nzakumenera ya soko yawe ya yindi imeze nk'uruzi rwa Nile ndabona isigaye imeneka nk'uruzi rwa Nile ntabwo nzaba nikoraho ntabwo nzaba nikoraho urumva ntabwo nzaba nikoraho urumva nta kibazo rwose urumva ibintu byose bizaba ari wane ibintu bizaba ari wane ese urabona narabaye inzobe se reba ahangaha urabona narabaye inzobe ntabwo nikoraho maze nabaye inzobe itonde di urumva ntabwo uzi koko ntabwo uzi ibipapa biri hanze ibipapa biri hanze baba hesi basigaye baneta ko nkabagana njye mfite umusheruba USA yiwe urumva mu gihugu cy'isezerano cya bintu byawo nangiza nababwiye ati ntabwo mureba agashati yanguye ngo nari keza urumva ntabwo mukareba hariho na zahabu maze wabona wumva sike mfite mu nda zeru ese wabibonye sike mfite mu nda zeru urumva ahantu hose ikibuno ni ikibuno ibintu ni wane cyane kabisa ibintu ni wane akose nsigaye mvuga nk'abasitari sheri mbabare nyine ntabwo mvuga nk'abasitari nyine n'uduterime nyine nayo mba numvishe nyine uduterime nyine mba numvishe nyine nanjye nyine nka dusubiramo nyine narete kuri televiziyo urumva yiyumva natewe kuri televiziyo noneho ngo utundi duterime ngo ni Bruce Melody
Bruce Melody gasigaye avuga ngo kubita ikinyafu bino bipapa byirwa bivuga ngo bishaka kumubita ikinyafu ntabwo nabyemeye ngiye mfite shu wanjye uba USA from Canada hafi aho ngaho hafi aho ngaho USA nambaye maze nambaye wabona nambaye na ka kagofero banzaniye urumva ubu ngubu noneho dredi zo zisigaye nazikuyeho nsigaye nambaye ka kagofero banzaniye urumva ahubwo nuza uzanzanire urumva ariko ya mavuta yanjye yarashize ubu ngubu nyine nsigaye nisiga twa tuvuta nyine ka gikontoro kitwa sante nyine nuza uzanzanire urumva.